Ntako nagize. Basi ari kuvuga ko hari irihe kosa nakoze? Si nta kosa na rimwe ari kuvuga, ariko yarakaye gusa. Ndamukwingingira ndebe ko yemera, ariko sinzi, afite umujinya, sinzi ahantu yawukuye. Ni ukuri kw'Imana nyirane, nari maze kumenyera hano n'umwana wanjye, nta kibazo yari afite. Nta handi hantu najya ngo nongere mbone abantu batwitaho nkamwe. Mana isi rwose, uzi ko nanjye nakwakiriye, wari umaze kumenyerana natwe, twafatikanyaga imirimo yose, none umugabo yabaye ibamba. Nanjye numva ntacyo gukora mfite, gusa ndamwinginga nkora ibishoboka byose ndebe ko yatwumva. Please, ndakwinginze, bikore kubw'umwana wanjye. Oya, ariko ihangane, ihangane pe, birababaje, birababaje ukuntu warushye ukagenda ahantu hose mpaka ukagera hano, none arakwirukanye koko. Nta nubwo ikibazo ari icyo ngicyo. Ndi gutekereza kongera gufata urugendo kuva hirya iriya hose. Nagendaga nkomanga abantu, banyimye icumbi, banyimye n'amazi yo kunywa, bavuga ngo ndi umutekamutwe. Gusa Ndi ahubwo gutekereza ibyo bintu nkumva ntabwo nakongera kubishobora. Ubwo se Ntabwo waza nshaka hano kongera werekeza? kuzererana n'umwana wanjye pe. Mbabarira, umwinginge, ndagusabye. Ese koko waba wakerekeza hehe? Shamana yanjye, nanga abagabo b'uyu munsi nabo. Gusa ariko tuza, humura, reka kurira, ihangane. Nubwo yari afite umujinya, ariko ndi bumwigishe mpaka ushize akakwemerera ukaguma hano. Ntuzi umunsi wa mbere akiza usa, wari uzi ko wamara ino minsi uri hano? Ese hari ikosa basi naba Oya, nakoze? Nta kosa wigeze ukora kuva wagera hano. Ubuse warikoze uyu munsi? Humura rwose, ndamwinginga bishoboka. Nk'uko umunsi wa mbere agera hano byari bigoranye, akanga no kugusuhuza, ariko akaza gushyira akabyemera ukaba umaze ino minsi yose. Cyo. Isimbi. Umwana wawe ari ntawe mbonye mu nzu, kandi mukuru wanjye ntawe afite, kandi nanjye dore ntawe ufite, kandi nawe ntawe ufite. Umwana ari hehe? Ariko uri kwikinira ahari. Ntabwo nkubeshya, wajya ukareba. Ese ibi ni ibiki koko? Umwana arabuze, ibi ni ibiki, Mana yanjye? Umwana wanjye ari hehe? Umwana wanjye ari hehe? Bakunzi b'inzira y'umusaruro, abashuje muherereye hose, mubonye kanga wita Isimbi abuze umwana we, Isimbi bimucanze, Isimbi bimurenze. Ese bigiye kugenda gute ko Isimbi abashije kuba yabura umwana we? None byaba bigiye kugenda gute ko ari benshi musigaye amatsiko, ndetse akari benshi musigaye mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda? Ariko mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ujye muri comment, nyaboneka ugire ijambo rimwe ubwira Isimbi, kubera kanga wita Isimbi muri kubona ko bimucanze ndetse Isimbi bimurenze. Ese noneho Isimbi agiye kuba yakora iki? Ese niki gitwaye umwana w'Isimbi? Umwana w'Isimbi yaba agiye hehe? Nawe usigaye wibaza ibibazo byinshi, gusa ugiye kuba wasobanukirwa, kandi ngiye kuba nakumara amatsiko, ngiye kuba nakubwira ibyakurikiyeho byose. Nyaboneka niba ugeze aha ngaha bwa mbere, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe kugira tujye dukomeza kubana, kandi tujye dukomeza kugenda dusobanukirwa byinshi muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Mubonye kango bita Isimbi bimucanze ndetse Isimbi bimurenze. Ese niki cyaba gitwaye umwana w'Isimbi? Ese uno mugabo ngo ni shitani, niwe waba wibye umwana w'Isimbi, dore ko yari amaze igihe kirekire amuhigira, ndetse yari amaze igihe kirekire apanga kwiba umwana w'Isimbi? Ese niwe waba umutwaye? Ni amatsiko ni menshi, gusa ngiye kuba nakubwira ibashije kuba byakurikiyeho, ndetse mbashe no kuba nakumana amatsiko kuri byinshi bibazo kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko mwabonye ko na Cyusa nawe amajije gutangira kujya mu mico mibi, ndetse amajije kubona ko Cyusa yatangiye kugenda azana indaya, ndetse Cyusa yatangiye no kugenda asinda. Noneho muri kubona ko ingeso ya Cyusa nayo iri kugenda ikura gake gake. Ese bigiye kuba byagenda bite ko navuga ko bita Sylvie namajije kwibonera ibyo Iribagiza yamubwiye? Navuga ko Sylvie namajije kwifatira Cyusa. Ese bigiye kuba byagenda bite? N'amatsiko ni menshi, gusa ngiye kuba nakumana amatsiko ngiye mugiye kubana. Ushatse wanyita Tiki Blaze, tugiye kuba twakwiganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse turebere hamwe n'ibyabashije kuba byakurikiraho byose, dore ko ari benshi aba mufite amatsiko, kandi ari benshi muba muri kwibaza ukuntu bigiye kugenda. Gusa ngiye kuba nakumara amatsiko, ndetse mbasha no kuba nakubwira umuntu wabashije kuba wakwiba umwana we. Si icyo usabwa nta kindi, ni ukudukurikirana mpaka ugeze ku musozi, kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa byinshi, ndetse ubashe no kuba wajya muri comment ugire igitekerezo cyawe uduha, kubera ko igitekerezo cyanyu ni inkunga ikomeye cyane, kandi ibitekerezo byanyu biradufasha cyane. cyane. Nyabuneka rero ndagira ngo nawe ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Isimbi. Nutagira ikintu ubwira Isimbi, ukubitemo ama emoji y'umutima cyangwa ukubitemo ama emoji ari kurira, utwereke ko nawe wababajwe n'uburyo Isimbi abuze umwana we, dore ko muri kubona kango bita Isimbi noneho ibintu kubyakira atari bwaze kubishobora, cyane yuko Isimbi ajya kuza ahangaha, ajya guhunga iwabo, yagira ngo arinde umwana we. None muri kubona ko ibintu bimubayeho noneho ari agahomamunwa. Ese bigiye kugenda gute noneho ko kabaye, noneho ko ishyano ricitse umurizo? Noneho ibintu bigiye kuba byagenda bite? Mana yanjye, tabara Isimbi, kuko Isimbi ashobora kuba yagira gutya akiyahura. Noneho ibintu bigiye kuba byagenda bite? Tugiye kuba twakwigana ndetse tubashe no kuba twarebera hamwe ibyakurikiyeho byose. Kuri benshi mufite amatsiko, kuri benshi mwasigaye mwibaza ibibazo byinshi, ahangaha mugiye kuba mwasubizwa ibibazo byose mwasigaye mwibaza, ndetse n'amatsiko yanyu agiye kuba yasha, dore ko mubonye ko na Rugemwa nawe yamaze gufata umwanzuro ukomeye cyane. Yavuze ati: "Uriya mugore agomba kuba yapfa, kuko ibyo yanetse ni byinshi, ariko agomba kuba yapfa. Nta wundi mwanzuro uhari usibye ko ngiye kuba namwica." Ese bigiye kugenda gute kandi bita Mama Iribagiza nawe aje akabivanga? Kuri avuga ko Mama Iribagiza nawe agiye kuba yakora gake, ndetse Mama Iribagiza agiye kuba yabatungura cyane, dore ko Mama Iribagiza navuga ko agiye kuba yagira gutyo ubundi agatabara uno mugore wa Kamarade. Ese noneho Kamarade naramuka amenye yuko Rugemwa yashimuse umugore we, wari bwaze kuba yakora iki? Ko twabagiye ko Kamarade nta mikino, ko twabagiye ko Kamarade ndetse na Emile iyo baje ahangaha kwa Rugemwa batwika, nta bintu by'imikino. Ngira ngo ubonye ibyo bakoreye Rugemwa ndetse na Fabiola, ngira ngo ubonye ko bagize gutya Rugemwa bakamumena umutwe, ndetse Fabiola nawe bakamutema akaboko. Ese baba bagiye kugaruka ubundi bakongera gukorera agashya Rugemwa? Ese noneho bigiye kugenda gute? Rugemwa aramutse yishe umugore wa Kamarade, ko yaba akoze ishyano rikomeye cyane, ndetse ibyo yaba akoze ko yabyishyurira, dore ko navuga ko uno mugore ni umunyamategeko, ndetse ashobora no kuba yagira gutya yava ahangaha kwa Rugemwa ubundi akamujyana mu rukiko, ubundi ugasanga Rugemwa n'ubundi birangiye afunzwe. Ese Rugemwa najyanwa muri gereza, noneho azafungwa imyaka ingahe, ko Rugemwa akomeje kugenda akora ibyaha byinshi, ko Rugemwa ibyaha bye akomeje kugenda byongera? Noneho azafungwa imyaka ingana? Ushobora kujya muri comment ukatubwira ati: "Ndi kumva Rugemwa akwiye kuba yafungwa imyaka ingana gutya," kuko muri kubona ko Rugemwa nta keza, kandi muri kubona ko Rugemwa akomeje kugenda agaragaza ubugome budasanzwe. Mwumvishe kandi bita Rugemwa yakomeje gupanga ndetse na nyina Ntambara bakoze inama, bari kuvuga ati: "Uriya mugore agomba kuba yapfa, kuko ibyo yanetse ni byinshi, rero ngomba kuba namwica." Ese bigiye kuba byagenda bite? Kandi avuga ko ibintu bigiye kuba byajya ko navuga ko ibyo benshi mwamutegereje, ndetse ibyo benshi mwari mukomeje kugenda mwibazaho cyane, mugiye gutangira kubona muri ino filime, dore ko benshi mwari mufite amatsiko, mwibaza muvuga ati: "Ese bizagenda gute? Ino filime izarangira gute?" Gusa mugiye kubona ko igiye kuba yagana ku musozo, ndetse igiye kuba yarangira. Ese noneho biraza kuba byagenda bite gute ibya Isimbi, ko tubonye ko Isimbi amajije kubura umwana we? Noneho bigiye kugenda gute? Ese umwana we Isimbi ni iki cyamutwaye? Umwana we Isimbi yagiye he? Dore ko ari benshi musigaye mubyibazaho cyane, muvuga ati: "Ese noneho ni iki cyaba gitwaye umwana wa Isimbi, ko tubonye ko shitani ari ahangaha kandi nta mwana wa Isimbi afite? Ese ninde waba utwaye umwana wa Isimbi?" Nawe nicyo kintu ndi kubazaho, kandi nawe nicyo kintu ukomeje kugenda wibazaho cyane kuva ino filime itangiye, ikijya kurangira wibaza, uravuga ati: "Ese noneho ni iki kibaye ko Isimbi abuze umwana we, kandi turi kubona ko shitani ari ahangaha kandi akaba atatwaye umwana wa Isimbi? Ni iki cyaba gitwaye umwana wa Isimbi?" Ngiye kuba nakumara amatsiko, kandi agiye kuba nakubwira ikintu cyabashije kuba cyatwara umwana wa Isimbi, ndetse mbasha no kubona. Bakunzi ba filime nyarwanda, nyuma y'uko Kigali Youth Talent bateguriye filime zagiye zikundwa nka Ibara ry'Urukundo, Vas-y avec mabuja. Agahinda k'Umwana, noneho ikuzane filime y'akataraboneka yitwa Intimba y'Imfubyi. Ni filime ivuga ku mukobwa witwa Serine wabyariye iwabo, afata umwanzuro wo kujya i Kigali gushaka amaronko, none imyaka 10 irashize, none aragarutse. Mami. Ese indaya niko ziteye? Ni uko nguko usigaye umeze? Mariseri, seri, seri. Serine bamwimye umwana we. Mami, uramumpa cyangwa ntabwo umumpa? Mpita mu mutima nkurikire. Urampa umwana wanjye cyangwa ntabwo umumpa? Mbega umubyeyi utagira umutima! Birangiye ahaye papa Serine gatanya kugira ngo inyungu zose azikubire. Umubyeyi nka papa wanjye, nka se wa Serine, nka sekuru w'uriya mwana, urahunga. None se ko ubucamanza bwadutandukanije, umwe akajya iwe undi akajya iwe, iwe se sinjya mpajya nshaka uwo mwana akamumpisha? Serine afashe umwanzuro mubi wo kujya mu bapfumu kugira ngo abashe kubona umwana we, ariko ntazi yuko umupfumu afite gahunda yo gutamba umwana we. Wakabonye, wakabonye. Yego, yego, yego. Ehehe! Ese Bwenge namenye yuko Serine ari mama we, bizagenda bite? Ese mama Serine we ni izihe nyungu yaba akurikiye kuri Bwenge? Mvugishijwe. Uyu mupfumu we ibye bizagenda bite? Kurikirana filime igushe kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Kigali Youth Talent. Manuka muri comment twayipininze, ni comment ya mbere, ukike ukore subscribe, ubundi uryoherwe episode ya mbere. Yahageze Intimba y'Imfubyi. Uvugisha uriya mugore wawe ngo ni mama Hano Serine. gatuye ntabwo. Mumpe umwana wanjye, kuko atari ibyo ngibyo. Ariko Okay, yes, ngayo nguko ni agafilime keza cyane ndetse n'agafilime kagiye gutangira gucira mu minsi mikeya cyane. Ku bantu mwakunze ino filime Inzira y'Umusaraba, ni nayo ntizagucika ko ni filime yatangiye gusohoka, agace ka mbere kamaze kuba kagera hanze. Nawe nyarukiro ubashe kuba wakwira ijisho, ubundi ukomeze kugenda uryoherwa na filime nziza ziryoshye cyane. Ese noneho bigiye kugenda gute kangaho bita Rugemwa? Muri kubona ko Rugemwa yarahiko, muri kubona ko Rugemwa umujinya wamwishe, ashaka kuba yakwica umugore wa Kamande. Gusa aramutse yagize gutya agakoza n'ugwara ku mugore wa Kamande, umugore wa Kamande akagira gutya agacika igisebe, ubundi Kamarade akabimenya, wareba intambara ikomeye cyane ubita Kamarade yateza ahangaha kwa Rugemwa. Abona ibindi Kamarade ndetse na Emile bakorera ahangaha kwa Rugemwa, agira ngo uwo bita Rugemwa ntabwo ajya abona yuko Kamarade ndetse na Emile atabura no gukinishwa. Ntabwo yabonye ko Kamarade ndetse na Emile nta mikino bagira, ngira ngo wabonye ibintu bamukoreye ndetse wabonye ukuntu bamumenye umutwe, bamuziza.